uzana umugore byanze bikunze, shaka umugabo byanze bikunze. Ingurane ziba rero iyo ahosemo iryo totezwa, hari ubwo ashaka nabi akazagira urugo rw'agahinda n'umubabaro, kandi iteka ryose akazahora abigushinja ko ari wowe nyirabayazana. Ni byiza guhora umutera akanyabugabo. Tumuce intege, crash, tuhore umugereranya n'abandi, ahubwo guhora umutera umwete, umwereka ko muri kumwe, umuhishurira ibyishimo uzagira nawe igihe azaba yashatse. Yego, mu myumvire isanzwe iyo ukibona abantu bashatse batahiye ubukwe uhita ubabaza ngo ntimurabyara? Nyamara hari n'ababa barabuze urubyaro, biri mu magambo yacu. Umusore ufite ubwanwa ukuze uhita umubaza uti nturashaka? N'umukobwa mugihura uhita umubaza uti bigeze he? Ayo magambo rero byaje kugaragara yuko burya akenshi abasenya. Ni byiza kugerageza kutaba umutwaro ku miryango muri kumwe. Bibanezeza cyane iyo uberetse ko wishimira ubufasha baguha, kabone nubwo ari ababyeyi bawe, kabone nubwo ari bakuru bawe. Bibanezeza cyane iyo ubereka ko wishimira uko bakwihoterera. Yego. Ni urugero, niba muri abasore 4-5 muri mu muryango, ntabwo byoroshye ko babona iyo bagiye kuguteka umureti hari ibyo kurya bagabanya. Tubahaye ikaze abadukurikiye ku Murinzi Online TV, tukaba twishimiye kubana namwe. Tumaze iminsi rero tubabwira yuko tuzabagezaho ibiganiro by'umuryango, uyu munsi tukaba twabitangiye aho turi kumwe n'umutumirwa ugiye kutuganirira ku byerekeranye n'umuryango n'uburezi. Reka tangire atwibwire. Abakurikiye Murinzi Online TV, mbanje kubasuhuza kandi ndabifuriza amahoro y'Imana. Nitwa Habanabakize Shadrack, ndi umugabo wubatse, mfite abahungu 3, kandi nishimira kuganira namwe ku birebana n'imiryango, cyane cyane ku birebana n'uburezi. Imana iduhane amahoro n'imigisha. Murakoze Shadrack, muri sanga. Ikiganiro tujye kuganiraho uyu munsi ni ikiganiro giteye amatsiko, ikiganiro buri wese yakwishimira gukurikira. Hirya no hino dukunda kumva bavuga ngo abasore n'inkumi batinze gushaka. Tugiye kureba ese abo bantu n'abantu bari mu kihe kigero. Shatira, abo bantu ni bantu bari mu kihe kigero n'abantu bameze gute? Murakoze. Abasore n'inkumi batinze gushaka, ntabwo dufite imyaka runaka ntarengwa umuntu wese arebaho akavuga ko yatinze gushaka. Nta hantu yanditswe mu mategeko, ariko ubusanzwe iyo duhuye mu nzira ukabona umusore ufite ubwanwa ugize imyaka 30, 35, 40, ukabona umukobwa ukuze, hari ubwo dutangira kubatekereza ko batinze gushaka. Ubwo rero abasore nk'abo, abasore bakuze, abakobwa bakuze, turababona mu nzira, turababona aho tunyura, duhura nabo, tubana nabo. Abo ngabo rero ikigero ntikiri ku myaka runaka ngo kibe cyanditswe ahantu runaka, ariko mu buzima tubanamo bwa buri munsi turababona, tukerekana ngo uri hiya nuriya nuriya batinze gushaka. Uvuzemo akantu gakomeye cyane, uti nta kigero cy'imyaka runaka kiriho, wongeraho akajambo uti ariko, ako buri wese agatekerezeho. Muri ibi bihe by'iterambere rero ubona yuko ubuzima bw'abasore bugenda bugorana. Ese hari icyo Bibiliya yabivugaho? Bibiliya yavuze ku bintu byose mu buzima duhura nabyo, kuko urebye Bibiliya itwigisha Imana nk'uko yatwihishuriye binyuze muri Kristo Yesu.
ifite byinshi rero ivuga ku buzima tunyuramo ku buzima tubamo iyo bigeze cyane ku basore hari ubwo nasomaga mu gitabo cyitwa Amaganya ya Yeremiya igice cya gatatu umurongo waho wa 26 na 27 muri Bibiliya yera haravuga ngo ni byiza ko umuntu yiringira Uwiteka ategereje agakiza k'Uwiteka atuje bikwiriye umuntu kuremererwa akiri umusore muri Bibiliya ijambo ry'Imana ho baravuga ngo ni byiza kwimenyereza kwihangana ukiri muto ukiri umusore umuntu akwiriye kwiherera agatuza igihe Uhoraho akibimutegetse byerekeza rero yuko umuntu ukiri umusore akwiriye kwimenyereza kwihangana kuko Uhoraho azi imibereho harimo urakoze cyane ababyeyi buriya ikigaragara umwana aravuka akarerwa agakura nibyo mu muryango nyarwanda buri mubyeyi wese aba yifuza yuko umwana we yashaka none se wowe ukubireba ntano wange ibyiza arabibura ni iki gishobora kuba gitera abasore gutinda gushaka bakishimira cyangwa se bakakomeza kuri wabo buriya se baba babyishimiye hari ingorane abasore n'inkumi bakuze bakunze guhura nazo icya mbere abakobwa bakunze gutotezwa mu miryango yabo bakabwirwa amagambo aremereye bati kudashaka ese uri umuvumu tuzakubazamo ubwato bakareba umuhungu bati ese tuzajye kukuvuza mu rwenya abandi bakaganira bati ni kumukubita amatovu na kera niko byahoze hari byinshi bahura nabyo bibakomeretsa ikindi nanone winjira mu muryango abo wasuye ugasangamo abagabo bane umwe ni se w'abandi bagabo ugasangamo abantu bagaragara ko baba ari abadamu batatu umwe ni nyina wabo hari nubwo usanga undi yarabyariye aho nawe noneho bakaba bari mu mibereho isa naho ikomeye isa naho itoroshye mu gihagararo n'abagabo mu ijwi n'abagabo mu myambarire n'abagabo bashobora kwambara amakoti nka ya se bashobora kwambara inkweto nk'iza se ariko baracyari abana kuko baracyari mu muryango baranywa igikoma mu gitondo bararya ibiryo saa sita na nimugoroba baba batinze gutaha bati mubabikire nabo barasaba umukati bati kandi nta mukati wo kunywesha igikoma dufite hari ibibazo rero bituma izo ngo zimera gutyo icya mbere hari uwakoze ubushakashatsi ariko cyane cyane ni mu bihugu byateye imbere keretse ko bifitanye isano no muri ibi bihugu byacu amikoro aza ku mugabane wa mbere mu gutuma abasore n'abakobwa batinda gushaka amikoro birasobanutse neza mu bihe bya kera umuntu yahamagaraga bagenzi be b'abasore bati muzaze kumpa umuganda buryo umuntu ajya gutanga umuganda nta ukora umuganda ni ugutanga umuganda umuganda cyari igiti cy'inzu noneho umwe akazana umuganda n'undi akazana umuganda n'undi akazana umuganda ni igiti cy'inzu cyo kubaka maze bose baza ari abantu 20-30 bagashinga inzu bakarara bayujije none uyu munsi kubaka inzu biragoye noneho bigoye abagabo bigoye abagore ubwo abasore bo n'abakobwa biruhije kurutaho amikoro atuma kwiyubaka bibagoye ikindi cya kabiri hari n'abasore bafasha imiryango yabo
ugasanga nabasore n'abakobwa ugasanga abasore n'abakobwa nibo badufasha nibo bafashe nibo bafite akazi nibo barihira barumuna babo nibo bakodesha amazu ababyeyi babo babamo ugasanga bitewe n'amateka y'umuryango bitewe n'ingorane umuryango wahuye nazo nazo ugasanga nibo bafite inshingano yo kwita ku miryango yabo icyo rero gishobora gutuma nabwo batinda gushaka ikindi nanone hari ababa bataragera igihe akavumbuka akagira ibiro byinshi akagira umubiri mwiza kabona ni umugabo kabona yagize ibyanwa byinshi ariko akiri mu myaka yo hasi kabona ni umukobwa yameze amabere yabaye munini cyane ariko akiri mu myaka yo hasi nacyo kibaho hari nanone n'ababa bagifite amasomo yo kwiga abakiri mu mashuri ashobora kwiga akiga amashuri atandukanye akiga impamya agakorera impamyabumenyi n'impamyabushobozi zitandukanye zimusaba kumara igihe kirekire akiri mu ishuri ibyo nabyo bishobora kumudindiza gushaka ndetse nanone hari n'ababa badashaka kugenda batinya batinya kwibana batinya gufata inshingano z'urugo b'abanyabwoba atinya kuva impande ya mama we akaba ari umukobwa ariko agatinya kuva impande ya mama we akaba ari umusore akaba afite akazi afite imibereho afite uburyo yakwibeshaho ariko bamubwira gushaka agatinya ati sinzabishobora agatinya kujya kwibana ikindi nanone hari n'abavuga ati reka ngo baba bashaka gukomeza kwibira ubuzima yego hari n'icyo nacyo uvuze hari n'icyiciro cy'ababa bafite imico mibi itari myiza bamwe bakiri abasinzi abandi ari abasambanyi abandi baba mu biyobyabwenge bitandukanye babandi bagoye leta abo ngabo rero nabo bashobora gutinda gushaka bakazagarura ubwenge igihe cyarabatambutse nanone hari n'ababa barahuye n'ibibazo hari ibibazo mu mibereho yabo hari n'ibibazo by'ihungabana nabwo udashobora kwinjira mu muryango ngo ubiboneshe amaso akaba ari umusore mukuru ukuze nyamara yaragize akisida impanuka ituma atazashobora gushaka akaba ari umukobwa ukuze nyamara mu buzima yanyuzemo yarahuye n'impanuka ishobora gutuma adashobora gushaka hari impamvu nyinshi rero zigenda zigaragara nazo aho bari mu rugo hari nk'itotezwa bashobora kuba bagirirwa biturutse ku magambo babwirwa nabo mu miryango yabo cyangwa nabo hanze kumwe twabivuze umukobwa bahora bamubaza ngo ariko nawe urakabije bamubaza bati se tuzakubazamo ubwato ko tutegereye inyanja ngo tuzakenera kwambuka nanone hari umuhanga wigeze asobanura ko muri iki gihe 75% by'abarangiza kaminuza kenshi bakunze gutaha iwabo agasubira iwabo none icyo gihe rero ni ukuvuga ngo hari n'abarangiza amashuri bagatinda kubona akazi kubura akazi nabyo ni ingorane ariko noneho mu mibanire yabo n'imiryango icya mbere habaho ihangana ridashira ihangana ridashira kuko nubwo akiri aho mu rugo mu muryango wawe aho imuhira ariko ni umugabo
numukobwa ukuze numusore numuntu ukuze ntabwo akiri umwana ashobora guhura rero mushobora kugirana ihangana kuko abari mu gihe yifuza kwitekerereza iki kirumvikana kuko nanone wa wundi mutunze abacyumva ko ari umwana ariko nawe atinda kuse birakomeye kuko aba yasabye umubyeyi umugati wa mu gitondo yasabye iki kuko aracyari umwana mu rugo ariko nanone arakuze bitewe n'imyaka ye ubwo rero hari ubwo haba ihangana hagati ye n'ababyeyi be ikindi cya kabiri haba urwikekwe hagati yabo rudashira urugero niba ari umukobwa n'umusore baba mu rugo badahuje ababyeyi umwe ari uwa mukuru wawe undi wenda ari uwo kwa nyirasenge ari uwa mubyara wawe baramutse usanze bikingiranye mu cyumba utangira kubatekereza ukundi haba urwikekwe rudashira ikindi nanone umwana w'umukobwa saa kumi n'ebyiri za nimugoroba ubonye ari kwigira neza yarangiza agasohoka mu rugo biroroshye cyane kukurura mu bitekerezo byawe ko hari indi mico agiyemo ikindi nanone na ba babyeyi mufite abo basore bakuze namwe iyo mwikingiranye mu cyumba ngo muri gusenga cyangwa muri kuvugana iby'imiryango turashaka kuvuga iby'abashakanye abo basore bakuze ntabwo ari abana bazi ibyo murimo ni byinshi hagati yanyu nabo haba urwikekwe rudashira ikindi nanone habaho no kudindira kw'imitekerereze ya bariya basore bitewe n'uko bamara igihe bitekerezaho cyane noneho amaganya kwiganyira niba adafite akazi niba ari aho mu rugo akumva bamurambiwe nawe agatangira kwirambirwa na niyo ntandaro yo gutangira kwipfusha ubusa kwitangira igiciro gito gushaka icyerekezo kidashobotse ni naho haza nanone zimwe mu zindi ngorane zihaba ni ubusambanyi benshi mu basore n'abakobwa baba mu rugo badafite akazi niba ababyeyi basohotse bagiye ku mirimo abandi bari aho mu rugo hari ubwo aba ari abasore n'abakobwa badahuje ababyeyi cyakora barererwa mu muryango umwe cyangwa ari abasore n'abakobwa bari aho bakaba bafite undi umukozi wo mu rugo uri aho twagiye tubona amakuru menshi yuko hagati aho habamo ubusambanyi bitoroshye kubuhagarika kuko babana indi ngorane nanone ibamo ni uko n'ababyeyi nabo bagira ipfunwe kuko ahora yibwira yuko atamuhaye uburere buhagije ko atamushyize mu mashuri akomeye agahora afite ipfunwe ko atamu ko adafite inshuti ziba zaramuhereye umwana akazi nawe iyo ataboneye umwana we akazi cyangwa atafashije umwana we kugera ku rugero yitunga nawe ahora afite ipfunwe ikindi nanone hari inama umusore ashobora kujya akura ahandi mu bandi batandukanye kuko ari umuntu mukuru yazizanaho mu rugo ntizakirwe neza ibyo nabyo bigatera ihangana hari n'amabwiriza abo mu muryango bashyiraho isambiri mube mwageze aha mu rugo nta muntu ugomba kurenza saa tatu z'ijoro ari hanze ngira ngo ingorane nk'izo nyinshi ntabwo dushobora kuzirondora ni nyinshi ntabwo zirondoreka abavandimwe nibo bajya bavuga batakari mu mpene karimo mu kiziriko
ariko se ikigaragara nuko ari aba basore bafite ingorane ndetse n'imiryango bafite nayo ifite ingorane. Ese ni iki umuntu niyihe nama umuntu yagira imiryango ifite aba basore? Niba navuga ngo ibarera, reka dukoreshe imiryango aba basore babamo, twayihihe nama? Inama dushobora guha aba babyeyi bafite aba basore bakuze, imiryango se barererwamo cyangwa imiryango babamo, ni inama icya mbere ni byiza guhora umutera akanyabugabo, tumuce intege, courage, tuhore umugereranya n'abandi. Ati dore ba runaka kandi mwariganye, bafite akazi, bafite amamodoka, ba runaka mwarakuranye, babyaye kabiri. Ahubwo guhora umutera umwete, umwereka ko muri kumwe, umuhishurira ibyishimo uzagira nawe igihe azaba yashatse. Yego. Ikindi nanone ni ukubaha imitekerereze ye. Ntabwo akiri umwana, ni umuntu mukuru. Ni byiza yuko rero dukwiriye kujya twubaha imitekerereze yabo. Ndetse mu cyimbo cyo gutegeka hakaba kuja inama. Ni byiza yuko tujya twicarana nabo maze tukabazana tukaja inama. Ikindi kwirinda ubushamirane ubwo ari bwo bwose. Benshi bashamirana nabo biteye isoni. Ukabona umugabo afashe umukobwa w'imyaka 20, 25, 30 ngo agiye kumukubita. N'abana bato nzi yuko itegeko risigaye ribabuza guhohoterwa bakubitwa, ariko noneho ugasanga hari ishyano ryadutse ngo guhana umwana ngo urinde umwana inkoni ngo ni ikizira, agiye kwadukira umwana w'imyaka 20, 25 kumukubita, agiye kwadukira umusore kumukubita. Aba bana muzitegereze, umwana mutoya uburakari bwe bushira vuba. Niyo mpamvu umwana w'imyaka 5 umucishaho akanyafu akarira, nyuma y'iminota 5 akongera akagusanga. Umwana w'umusore, umukobwa w'inkumi ntabwo ari uko bimeze, inzika ze n'iziteka. Ashobora gukomeza kubaho mu rugo kuko adafite ikindi yakora, ariko inzika ze n'iziteka. Murebe abo twarakaranije nabo dukuze, n'ubu urwango ruracyaba hagati yacu, ngira ngo inzika n'iziteka kuri bo. Ikindi nanone kwigengesera mu gushamirana nabo, iyo ukinze umuryango mu rugero ngo umuntu utaragera mu rugo aya masaha mukinje arare hanze, ndakubwira ukuri umunsi umwe uzakinga afatwe n'uburakari. Ni umusore afite imbaraga, urugi azaruca azagusangamo ayigusohoremo agukubite. Ni umusore, irinde gushamirana nawe. Niyo mpamvu aba basore kubabanira neza ni ukubana mu bwumvikane, mu bwubahane, kuko barakuze afite imbaraga. Ikindi nanone ni ukwirinda guhora umuhatira kugenda igihe ubona nawe bitamworoheye. Ashobora gufata icyemezo cyo kugenda gusa kugira ngo avaho mu rugo, ariko nta cyerekezo afite. Ubwo kumuhatira kugenda no kujya hehe, bisobanure neza. Ndavuga kumuhatira gushaka. Yego. Ti zana umugore byanze bikunze, shaka umugabo byanze bikunze. Ingorane ziba rero iyo ahose mw'iryo totezwa, hari ubwo ashaka nabi akazagira urugo rw'agahinda n'umubabaro, kandi iteka ryose akazahora abigushinja ko ari wowe nyirabayazana, ndetse no kwemera ubufasha bwe imuhira. Niba ari umusore akaba yaratangiye gucuruza mitiyu ku muhanda, akaba yaragize akabutike. Niba ari umukobwa hakaba hari utundi akora, atangiye gusuka, atangiye kugira utundi akora. Ni na byiza aho mu rugo
ugure umugati, ugure isukari, ugure amakara, ugure wishyura amazi, wishyura umuriro, bamenyereze nabo kugira icyo bakora. Nibishyure amafaranga y'umutekano, bishyure amafaranga y'ibishingwe. Mwe kubatoza kuba ibisambo, nabo bumve ko bashoboye baremyemo icyizere. Nabo batangire rimwe bazumva yuko hari icyo bamaze muri urwo rugo. Ikindi cya kabiri ariko, umutima w'ubugugu uzawubakuramo. Ni byiza ko uwubakuramo bakiri abasore bamenyereze kwibana, kubana n'abandi. Igihe amavuta yashize mu rugo udahari ayagure, atangire nawe gutozwa kugira icyo akora. Bizatuma amenya neza yuko kuba mu muryango, kuba muri rubanda, kuba muri kominote, kuba muri sosiyete, ahariho hose hari n'uruhare rwe asabwa. Bizamurinda kubaho ateze abandi amaboko, ndetse n'umutima w'ubugugu wo kubika. Biragaragara yuko izi ari inama umuryango ufite abo bana ukwiriye gukora. Ese nkawe noneho turebe sosiyete, urugero wowe ufite inshuti, uri umugabo ufite inshuti y'umusore utari washaka watinze gushaka, n'umubyeyi afite inshuti y'umukobwa watinze gushaka, ese sosiyete yababamira gute? Nihe nama sosiyete yabaha kugira ngo ibashe kubakomeza? Hari ingorane zibaho, tujya twitondera cyane abana b'impinja. Iyo bavutse tutegura ibyumba byabo, turabitegura, tugahimba amazina tuzabita, tukabitegura. Ariko noneho bariya iyo bamaze kuba abagabo n'abakobwa bakuze, usanga tubona ko bakuze, maze uburere tugasa naho tubuhagaritse, ndetse n'ikindi tukarekeraho kubitondera. Ariko bariya bari bahura n'ihungabana rikomeye, ku buryo bakwiriye gukomeza guhabwa uburere no ku rwego bariho. N'abantu bitegura kuvuka bundi bushya, baritegura kuva mu busore bakinjira mu kuba abubatse. Uko twitegura umwana ugiye kuva mu nda akavuka akinjira mu isi, niko nabo dukwiriye kujya tubategura. Ngira ngo ni uruhare rw'amatorero, ni uruhare rw'imiryango babamo. Ubwo amatorero ni ushatse kuvuga amadini? Ndavuga amadini babarizwamo. Ni uruhare nanone rw'imiryango babamo, ni uruhare rw'amashuri bigamo, ni uruhare rw'inshuti zabo. Icya mbere, tubabanire mu buryo bwigengeseye, kubera yuko babasha nabo baracyari fragile. Sinzi uko baracyoroshye, ntabwo baragira intekerezo zikomeye runaka, baracyari mu bihe bagihuzagurika, kuko bazaba bahamye neza bamaze kwiyubaka. Yego. Ubwo rero tubabanire nk'abantu bacyoroshye, haba mu bitekerezo, haba no mu mibereho, kuko bagiye kuvuka bundi bushya. Ikindi cya kabiri, twirinde kubahozaho urutoto. Mu myumvire isanzwe, iyo ukibona abantu bashatse watahiye ubukwe, uhita ubabaza ngo ntimurabyara? Nyamara hari n'ababa barabuze urubyaro, biri mu magambo yacu. Umusore ufite ubwanwa ukuze uhita umubaza uti nturashaka? N'umukobwa mugihura uhita umubaza uti bigeze he? Ayo magambo rero byaje kugaragara yuko burya akenshi abasenya, abakomeretsa. Niyo mpamvu iki ari igihe cyo kwitoza kuyirinda. Ndetse nanone nk'uko umwana w'uruhinja tumureba yababara, tugatangira gutekereza ngo ashobora kuba ababaye gutya, tugatangira gutekereza indwara ashobora kuba afite, aba basore bakuze n'abakobwa bakuze, dufate umwanya wo kujya tubitegereza, umwanya wo kubatega amatwi, twumve cyane ibibavamo, turebe cyane imihindagurikire iba mu miterere n'imitekerereze yabo, tugabanye umwanya wo kubabwira, ahubwo dufate umwanya wo kubiga no kubumva.
ngira ngo kimwe mu bibanezeza cyane mu gutegwa amatwi nibyo urakoze cyane ikiganiro cyacu biragaragara yuko kirimo gusatira umusozo twagaragaje impunge ingorane bahura nazo tugaragaza n'icyo umuntu yakora kugira ngo abafashe ariko si nanone aba basore n'inkumi batinze gushaka bo turabaha iyihe inama by'umwihariko kuri bo bitware gute bakora iki hari inama dushobora gutanga ku mibanire yego icya mbere niba mbana nabo ari abasore batatu mu rugo twese turi abagabo bangana hari ubwo nzava mu ikoti nawe ari kubitemo kuko twakwambarana hari ubwo nzava mu nkweto nazi kubitemo icya mbere ntabwo turi urungano ahubwo turi umuryango yego imiryango babarirwamo imiryango mubarirwamo ntabwo muri urungano ahubwo muri imiryango ubaha umuryango mukuru w'umuryango ubaha umubyeyi wo muri uwo muryango umwe ni mama undi ni papa abandi ni abana hari n'ubwo ashobora kuba arererwa mu muryango waba w'umugabo n'umugore bafite imyaka 35 na 30 we afite imyaka 40 ariko abo ni ababyeyi uri umwana ntabwo muri urungano icya mbere ahubwo muri umuryango ni ukubaha umuryango ikindi cya kabiri ni byiza yuko habaho ikintu gisigaye kinanirana mu bantu benshi cyo gusaba imbabazi igihe wakosheje niba uri umubyeyi ufite abasore nk'abo igihe wakosheje basaba imbabazi nawe niba uri umusore uri umukobwa igihe ubona ko abangamiye uwo muryango itoze guca bugufi kuko isi hari ubwo izabigusaba ariko ibigusabe ishyizeho igitsure kirenze icyo umuryango washyiraho kwitoza gusaba imbabazi igihe wakosheje ikindi nanone ku bafite amikoro ni na byiza gutandukanya ibyumba gutandukanya amazu niba ari abasore nibajye nibave mu nzu bajye kuryama muri annexe bashyireho ikibahima bajye mu manexe kugira ngo abo muryango babe mu nzu yabo bisanzuye niba ari toilette bakoresha izo hanze we guhurira nabo muri douche niba yagize n'impamvu ituma ataha atinze yo kubuza abandi kuryama yego no ngaho ugiye kuba ataha urugi saa yine niho uvuye kwiga muri kaminuza bo wenda barakora baryamye ahari ubushobozi iyo babaye mu manexe birushaho kuba byiza ikindi nanone abasore bafite discipline abakobwa bafite discipline arabyuka agacunga niba dushe bakoresha ari imwe agacunga ab'umuryango barangije kuyikoresha akabona kwinjiramo ngira ngo hari n'ikindi nanone twaha inama ku bakuze icyo gihe niba afite icyumba cye abamo nawe mwubahe wirinde kukivogera muri iyi minsi hadutse ishyano ugera mu rugo ukabaza akana uti shahu papa arihe ngo ari mu cyumba cya tantine shahu mama arihe ngo ari mu cyumba cya tonto ni byiza kubaha ibyumba byabo n'abasore n'abakobwa tububahe habeho umupaka habeho imipaka mu mibanire yanyu igaragarira amaso dukure akajagari nk'ako ngako mu miryango ndetse hari n'uwigeze kumbwira ati hari igihe abo mu miryango bakarya uwo musore cyangwa se uwo mukobwa baba bavugira kuri telefone umwe mu bakuru b'umuryango akaba yajya gutega amatwi ibyo arimo kuvuga cyo bakivuga iki ndashima ko haje n'itegeko ribuzanya kwinjira muri telefone y'umuntu si ugutega amatwi gusa hari n'igihe usanga umugabo afashe umukobwa agiye gusohoka ati zana iyo telefone ndebe uguhamagaye yaba ari kuvuga ukajya gutega amatwi bibiliya bivuze neza
iravuga ngo ntukumve abagaragu baganira ejo utazumva bagutuka. Umugabo ujijutse yatashe avuze ihoni bakumva, niyo ari gutambuka aragenda n'ibirenge akandagira cyane bakamenya yuko ari aho ngaho, ibyo barimo bakabigabanya, ibyo bari kuvuga bakabigabanya. Ejo uzakira amakuru ahungabanya ibitekerezo byawe agusenye kandi nabo abasenye. Ngira ngo kubaha ubwisanzure bwabo birushijeho kuba byiza, nta byacitse, nta ngorane, nta kindi kidasanzwe. Uburezi urabushinzwe ni koko, ariko n'Imana nayo irabushinzwe, iri kubareberera. Ntukumve yuko ibyo utamenye, niba utakurikiye, niba utagiye kumviriza telefone ye, niba utagiye utamushyizeho umumotari uzajya mucunga ngo najya asohoka ujye umugenda inyuma umenye aho agiye. Hari n'uruhare rw'Imana, hari n'uruhare rw'abamarayika, twebwe tudashoboye ariko bakora. Reka Shadrake rero tugushimire by'umwihariko kubw'iki kiganiro. Ese mbere yuko dusoza, aha akajambo mva kabagatsika utavuze, udahaye inama wawe udatanze kuri bamwe muri aba ngaba, nubwo tuzongera kimwe nabwira aba basore n'abakobwa bari mu miryango bakuze, ni byiza kugerageza kutaba umutwaro ku miryango muri kumwe. Bibanezeza cyane iyo uberetse ko wishimira ubufasha baguha, kabone nubwo ari ababyeyi bawe, kabone nubwo ari bakuru bawe, kabone nubwo ari abo mufitanye isano cyangwa mutayifitanye. Bibanezeza cyane iyo ubereka ko wishimira uko bakwihotorera. Yego. Ni urugero, niba muri abasore bane batanu muri mu muryango, ntabwo byoroshye ko babona iyo bagiye kuguteka umureti hari ibyo kurya bagabanya, bigomwa hari umunezero bigomwa, kugira ngo mwese mushobore gusaranganya kubaho. Bibanezeza cyane iyo mweretse ko uzi neza ko ubona ukwigora kwabo, kwigomwa bakugirira. Icya kabiri, ku babyeyi ngo ukomorusya kumana ingasiri. Ku babyeyi, mujye mwibuka guhesha umugisha aba basore n'abakobwa. Jya wibuka kubasengera ubavuga mu mazina. Jya wibuka kubahamagara, nurangiza ubasabire, ubasengere ukurikije buri wese icyifuzo afite. Umusengere umuvuga kuko uri umutambyi w'urugo w'abari aho bose. Bibanezeza cyane iyo bazi neza yuko basohotse bagiye ariko baziherekejwe n'amasengesho y'umubyeyi, hatitawe ku myaka ufite, ahubwo hitawe yuko ari wewe ufite iyo nshingano. Ikindi isomo Pawulo yavuze riboneka mu Bakorinto, mu rwambere rw'Abakorinto igice cya cumi, kuri uyu murongo wa cumi na gatatu, Pawulo yavuze amagambo aryoshye aravuga ati, nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu. Yego. Kandi Imana niyo kwizerwa, kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ikibagerageza izabacira kanzu. Amen. Kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Amen. Abafite ibibazo by'ubukene, abafite ibibazo byo kubura akazi, abafite ibibazo byo kumva birambiwe, abafite ibibazo byo kumva abo biganya, abo babanye barabatambutse, ni byiza guturiza Uwiteka, kuko Imana ifitiye umugambi ku muntu uyu n'uyu n'uyu, kandi inzira za buri muntu Imana yagiye izitandukanya. Ni byiza yuko rero twitoza
no kubana n'Imana. Murakoze ngira ngo nicyo twavuga kuri aba basore bakuze n'abakobwa bakuze barererwa mu miryango. Reka turashimira bari bateze amatwi ndetse banareba iki kiganiro ku Murinzi Online TV. Turizera neza yuko mwahungukiye byinshi. Tuzakomeza kubagezaho ibiganiro nk'ibi. Tukaba tubasaba ngo niba mwanejejwe n'iki kiganiro, mushobora kuduha igitekerezo muri comment cyangwa se mukaduha inyindi nama y'icyo twazabategurira. Turizera yuko rwose tuzakomeza gusenya umugozi umwe mu gushaka icyatuma ejo heza ho umuryango warushaho kuba heza. Reka by'umwihariko dushimire na Shadrake ku mwanya we yatanze ndetse n'uburyo aba yatuganiriye ibintu bifasha buri wese. Imana imuhe umugisha, turi kumwe. Murakoze.